Jobo Kamana kuri Radio Salus. Aleluya! Amen! Aleluya! Amen! Imana ishimwe cyane. Nyagasani Yesu nabane namwe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekasekanya kugira Imana, sekasekanya kugira Imana. Yee! Nashira guye musambira umusambi waguye ku rugo nsiga bahamba ndahambira. Sobanukirwa ukwemera kwawe kuri Radio Salus. So let's look at the text. You suggested that maybe we need to come back to exegesis if the text challenges us. Ben, maybe in our current cultural climate, someone that's not a Christian, unchurched, looks at the New Testament and they say, how could the New Testament possibly be appropriated ethically? Because the New Testament, it condones the institution of slavery and even the oppression of women. Is that true? 그대는 날 보지 못한다 입술이 가만히 그댈 불러도 그대는 듣지 못한다 다른 시간에 다른 곳에서 만나 Ni isezerano rishya niho usanga muri ubuzima bwa Yesu Kristo. Muri ubwo buzima bwe ubasha kubona aho bavuga se na nyina ndetse n'abavandimwe be. Gusa biragoye ko hari aho wasanga bavuga ibyerekeye ubuzima ndangamimerere bwe. Gusa nanone bikaba bigoye kubona aho baguhakanira ko Yesu Kristo atigeze ashaka umugore. Gusa abashakashatsi n'inzobere mu iyobokamana bagaragaza ko Yesu Kristo yigeze gushaka umugore ndetse babyarana n'abana. Ese ibi byose ni ukubera iki? Muri iki kiganiro ndaza kwifashisha abashakashatsi batandukanye ndetse ndaza kwifashisha n'ikigirano cyitwa Mary Magdalene Conspiracy cyakozwe n'ikinyamakuru Timeline ndetse hatura nifashisha ikindi kigirano cyakozwe na National Geographic cyiswe The Real Mary Magdalene. Iki ni ikiganiro y'ubukamana, ikiganiro cya Radio Salus. Ugikurikira buri wa gatatu saa 7 n'igice no ku cyumweru ku isaha 9 n'igice. Nge muri kumwe ndi Justin Nkunzimana. Ikaze kuri mwese. Kudel gitkuso pyeonhage sumshil su ittameon salaeun dongane kudel tteunde ijeon bichon goril nae moseubeun il tteunde miwohal su eopseoso ije sudo eopseoso Kuba Bibiliya itatugaragariza ko Yesu Kristo atigeze ashaka umugore, ibyatumye abahanga n'abanditsi batandukanye bagira amatsiko yo gucukumbura by'umwihariko umwe mu buzima bwa Yesu Kristo, ubuzima butigeze bwandikwa muri Bibiliya. Ibi byateje impaka nyinshi mu banyabwenge batandukanye, bamwe bakemeza ko Yesu Kristo yigeze gushaka umugore ndetse n'uwo mugore bakamugaragaza aho bavuga ko ari Mariya Magdalena. Urugero, mu mwaka w'1970 umwanditsi William E. Phipps mu gitabo yanditse cyitwa ngo Was Jesus Married, tugenekeje mu Kinyarwanda bivuze ngo ese Yesu yaba yarashatse umugore. Iki gitabo iyo ugisomye neza mu mapaje yacyo ya nyuma, uyu mwanditsi avuga ko isezerano rishya ntacyo rivuga ku irangamimerere rya Yesu Kristo. Avuga ko isezerano rishya risa n'aho ribihishe. Ese kuki isezerano rishya ntacyo rivuga ku kuba Yesu Kristo cyangwa Yesu Kristo yigeze gushaka umugore? Ese koko ubundi Yesu Kristo yaba yarigeze ashaka umugore? Ubushakashatsi bwagiye bukorwa n'ibigo bitandukanye bagaragaza ko Yesu Kristo tuzi ko yatabarutse akiri ingaragu, ngo yaba yarigeze burya gushaka umugore ndetse bakanibaruka abana babiri. Ubushakashatsi bwakozwe n'ibigo bitandukanye bikomeye birimo National Research Foundation ndetse na kaminuza zikomeye zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, utibagiwe na zimwe muri kaminuza zo mu Budage ndetse na zimwe zo muri Afurika y'Epfo. Gushaka umugore ryari itegeko kuva imyaka 2000 mbere y'uko Yesu Kristo avuka.
umusore yagomba gushakirwa umukobwa bazarwubakana ku myaka 15 y'amavuko yonyine, bikaba byari itegeko mu mugenzo yawe. Umuntu utarashakaga umugore kandi afite imyaka 15 yabaga ari igicibwa muri sosiyete y'Abayahudi. Iyo niyo sosiyete Yesu Kristo yavukiyemo, niyo sosiyete yarerewemo, ndetse by'umwihariko ikuriramo kugeza afite imyaka 30 ubwo yatabarukaga. Inzobere zigiye zitandukanye zerekana ko umwe mu buzima bwa Yesu Kristo tuzi ari ubwo dusanga ubutumwa bwiza cyangwa amavanjiri ane, ariyo Matayo, Mariko, Luka ndetse na Yohana. Aho ubuzima batubwira bwa Yesu Kristo ni ubuzima bw'avuka, bakongera kandi kumutwereka afite imyaka 12 y'amavuko. Nuko nyuma tukongera kumenya Yesu Kristo amaze kugira imyaka 30. Akenshi kuri uyu mwaka wa 30 akaba ariho dusanga ibintu bigiye bitandukanye uyu mugabo yagiye akora. Muri ibyo bikorwa yagiye akora harimo kubwiriza ijambo ry'Imana umunsi ku munsi, ndetse no kugenda akora ibitangaza bigiye bitandukanye. Gusa iyo usomye neza usanga hari igice cy'ubuzima bwa Yesu Kristo gisa naho kitagaragaye cyane muri Bibiliya. Mu nyandiko zavumbuwe zimaze igihe kirekire ku isi, abashakashatsi basanze zishe byinshi by'amayobera. Gusa ngo aba bashakashatsi bagerageje kwicara hamwe mu rwego rwo gushaka igisobanuro nyakuri cy'ibyanditswe muri izo nyandiko ziri mu rurimi rw'Igiheburayo. Iri tsinda ry'aba bashakashatsi bari bayobowe n'umugabo witwa Dan Brown. Aba bashakashatsi ndetse bavumbuye ko izo nyandiko zigaragaza amwe mu mateka yaranze ubuzima bwa Yesu Kristo, by'umwihariko amwe mu mateka atarigeze yandikwa muri Bibiliya. Titire cyangwa umutwe w'amagambo kuri izo nyandiko handitse ngo icyo Vatican itinya, ndetse izi nyandiko zigaragaza ko Yesu atigeze abambwa ku musaraba nk'uko bamwe babitekereza. Uko Yesu yari afite abayoboke benshi, ndetse guhana amufataga nk'umwami, tukavuga ko hari umwe mu bo yakijije waje maze yemeza kumwitangira ku musaraba. Gusa ikindi kintu cyavumbuye ndetse banaheraho bita icyo Vatican itinya ngo ni uko burya Yesu Kristo yigeze gushyingirwa Maria Magdalena, umugore uvugwa mu ivanjiri ya Luka, ndetse bakavuga ko banabyaranye abana bagera kuri babiri. Gusa izindi nyandiko zavumbuwe mu isomero rikuru ryo mu Bwongereza zisubiza bimwe mu bibazo abantu benshi bagiye biba, by'umwihariko ku buzima bwerekeranye no gushaka umugore kwa Yesu Kristo. Izi nyandiko zo muri iyi somero zivuga ko kandi mu myaka itaravuzwe muri Bibiliya, Yesu ubwo yashatse umugore ndetse bibaruka n'abana babiri. Muri bimwe mu biranga amwe mu mateka y'Abayahudi twababwiye haruguru, bavugamo ko umwana w'umuhungu yagomba gushaka umugore mu rwego rwo kubahisha ndetse no gushimisha umuryango. Abasesenguzi bagahera ko bavuga ko iyo Yesu Kristo aza kuba yaratabarutse ari ingaragu, ngo isezerano rishya riba ryarabivuzeho byinshi, cyangwa se bakagaragaza impamvu nyamukuru yatumye Yesu Kristo atarigeze ashaka umugore. Gusa izi nyandiko nanone zikerekana ko ubukwe bwa Yesu Kristo ubwo hari ubukwe bw'igitangaza, ndetse ngo uko bwari bwitabiriwe n'abantu batabarika, kuko ngo yari amaze kuba ikimenya bose, ndetse ngo ubukwe bukaba ari ikimenyetso gikomeye cyane gishingirwaho mu mahame y'isomo ry'iyobokamana ry'Abayahudi. Maria Magdalena ni filime ikunda kwerekanwa cyane mu bice bitandukanye ku isi, by'umwihariko mu gihe cyo kwizihiza umunsi mukuru wa Pasika. Ahanini bagaruka ku mubano wihariye Maria Magdalena yari afitanye na Yesu Kristo. Ibi bikaba byarabyaye impaka zigiye zitandukanye, kuko Yesu Kristo yaba yarakundanaga na Maria Magdalena. Nanone kandi muri iyi filime baba bagaragazamo Maria Magdalena nk'ukuri wa Yesu Kristo. Ibi nanone bikaba ari bimwe mu byahereweho bavuga ko iyi filime igaragaza amwe mu mateka y'Abayahudi ba kera,
ubuzima babagamo kandi ngo na Yesu nibwo buzima yabayemo bityo rero ngo ntacyamubuza ko yarashatse umugore ndetse umugore bakemeza badashirikanya kare Maria Magdalena and that's channel And as everybody knows, when I start to get into that zone, I go through and... Usibye amafilimi agiye atandukanye agiye ahishura umubano wa Yesu Kristo na Maria Magdalena. Hari na bamwe mu banyamuziki bo mu gihe cya kera nabo babivuzeho. Umunyamuziki witwa Andrew D. Eliud Weber, akaba n'inzobere mu nyigisho z'iyobokamana arizo teolojia, mu ndirimbo yise Jesus Christ Superstar. Tugenekereje mu Kinyarwanda twakita Yesu Kristo cyangwa Yesu Kristo w'icyamamare, aha muri iyi ndirimbo akaba avugamo isano Yesu Kristo yari afitanye na Yuda ariko nanone akagaruka kuri Maria Magdalena avuga ko ari we mugore wakoraga umwuga wo kwicuruza ariko ngo akaba yarakundaga Yesu Kristo cyane ibu uyu muhanzi Andrew Weber agerandije uyu mugore nk'umugore w'icuruza ngo ufite umutima wa zahabu mu ndimi z'amahanga akabyita the prostitute with the heart of a garden ndetse ngo urukundo Maria Magdalena yakundaga Yesu Kristo ngo rwatumye amuhimbira n'indirimbo yise Don't Know How to Love Him tugendekeye mu Kinyarwanda twahita ngo sinzi uko namukunda ngo yavugaga akaba yari Yesu Kristo zobere izivuga rumwe kuri urukundo ruvuga ko Maria Magdalena yaba yarakundanaga na Yesu kuko ngo Yesu Kristo ntago yari gukunda umugore wabo yarigeze gukora akazi ko kwicuruza binongeye kandi gakaba yari yaranaryamanye n'abagabo benshi cyane kuko ngo byari gufatwa nko kwisuzuguza bagendeye ku mico ya kera ya Kiyahudi kandi ngo Yesu Kristo yari akiri umusore atarigeze ashaka undi mugore bityo rero ngo biragoye ko Yesu Kristo yari gushaka umugore w'icuruza izindi nzobere nazo zikavuga ko bitari gushoboka ko Yesu Kristo yashaka umugore w'icuruza bitewe n'ukuntu ngo yari yarubatse izinaga abantu bose bamukunda yaba ari ushaka gushaka umugore yari kujya muri aho ngaho bose bari abigishwa be ndetse akabonamo umugore mwiza ariko nanone abandi bakavuga ko Maria Magdalena ngo yari azi kureshya abagabo ndetse ngo nawe ifitemo uburambe ku buryo Yesu Kristo ngo nawe yari kumucikira ikindi kandi ngo uyu Maria Magdalena ngo yari yariyamye ku buryo yari yarababariwe ibyaha byose ibi bikagaragaza ko ntakabuza inkuru ivuga ko Yesu Kristo yashatse umugore kandi ngo umugore akari we Maria Magdalena James Callory yahoze ari umupadiri muri Kiliziya Gatolika avuga ko kuba Maria agaruka inshuro enye mu mavanjiri yose mu byatumye we na Yesu Kristo ari bo biharira ubutumwa bwo muri aya mavanjiri cyangwa ubutumwa bwiza bitewe n'imyemerere yawe ndetse kubwiba akavuga ko kuba ari bo basa naho bavugwamo cyane muri aya mavanjiri mu by'umwihariko haba hari ikibyihishe inyuma Papa Gregoire nawe yemeza ko Maria Magdalena yasutse amavuta ahenze ku birenge bya Yesu nuko Yesu amubariye ibyaha nk'uko bigaragara muri Bibiliya gusa Karoli wahoze ari umupadiri we ngo ntabwo abyumvaga ibintu bisanzwe ahavugaga ko ibi bigaragara nko gukurura Yesu akurubishijwe n'imbaraga z'abadayimoni imbaraga zishora mu mibonano mpuzabitsina ndetse ngo kuba Yesu Kristo yaremeye gusuka amavuta ku birenge ngo abifata nko gucibwa intege n'umugore ngo kandi nta kabuza ngo ibyakurikiyeho yari imibonano mpuzabitsina nubwo biriyita bigaragaza ikindi kandi ngo gukomeza bavuga ko Yesu Kristo yatabarutse ari ingaragu ngo ni inyigisho zatejwe imbere na Kiliziya Gatolika agana mu kijana cya gatandatu ngo ni uko Papa Gregoire twabwiye haruguru ategeka ko hashyirwa ingufu mu mahame yo kwigisha ko Yesu Kristo ngo yatabarutse ari ingaragu mbese ngo mu buzima bwe atigeze abonana n'umugore n'umwe Saranamu
gusa nabona abahanga mu mateka bavuga ko kuvuga ko Yesu Kristo atigeze ashaka umugore iyari intwari ikomeye ya Kiliziya Gatolika mu ntambara zahuzaga abakristo n'abisilamu zizwi nka kuruwasade aho abakristo bavuga ko Yesu Kristo waba ari Imana ndetse atigeze ashaka umugore naho Muhammadi we ngo yashatse umugore ibi bikaba bisa nk'aho bagaragazaga umwihariko wabo wihariye bageranije n'idini ya isilamu mu ngero papa agiregwa aratanga akunda kugaragaza Mariya Magdalena nk'umugore utari umunyabyaha ibi kandi umushakashatsi Dr. Michel Connell wigisha amasomo y'iyobokamana cyane cyane ryo mu isezerano rishya muri kaminuza gatolika Sydney muri Australia yabigarutseho yavuze ko kuba uyu mupapa akomeze kugaragaza Mariya Magdalena nk'intungane ngo byanze bikunze ari ikibyishe inyuma uvuka bisobanura hano isano yari iri hagati ya Yesu na Mariya Magdalena yari ishingiye gusa mu gusomana ndetse ibyo kuba Yesu yaramukundwa akazaga byo nta kibazo kibirimo kuko niwe wenyine mu bigishwa ba Yesu wari umugore ibyo mugabo avuga bigaragaza isano nyakuri ya Yesu Kristo na Mariya Magdalena ndetse akanavuga ko uyu mugore yari umwigishwa akazi w'imena wa Yesu Kristo ariko ngisano iri hagati y'aba bombi gusa isano yari ishingiye ku mwuka gusa cyangwa roho ahubwo mu isano yari ishingiye no ku mubiri Jane Toher ni inzobere mu isezerano rishya ndetse n'amateka y'amadini akaba n'umwarimu wa teolojiya muri kaminuza zitandukanye abajwe n'ikinyamakuru SBC ku bijyanye n'uko Yesu Kristo yaba yarashakanye na Mariya Magdalena ndetse by'umwihariko bakanibaruka abinyujije mu butumwa bwa email yabasubije ko rwose ngakurikije ubumenyi yahawe ndetse n'ubushakashatsi bwakozwe n'abamubanjirije avuga ko kuba ngo byavugwa ko Yesu Kristo yigeze kugira urugo we yabiyobokamana rya Kiliziya Gatolika cyangwa iyobokamana ry'idini ry'abaprotestanti nta dini na rimwe ribishyigikira kubera ngo ko nta n'igitabo na kimwe gitagatifu byanditsemo gusa nanone ibi birasa n'amayobera ahanini yakibazwa niba aribyo koko Yesu Kristo yarashatse umugore ndetse akanibazwa impamvu niba yaramushatse bitanditswe mu bitabo bitagatifu iki ni ikiganiro y'iyobokamana ikiganiro cya Radio Salus ugikurikira buri wa gatatu saa 7 n'igice no ku cyumweru ku isaha 9 n'igice njye mu kiri kumwe ndi Juste Nkunzi Imana All that sort of stuff. But the second thing to say is, if you compare the household... Dr. Robert Imalizi, n'umwarimu w'isezerano rishya muri kaminuza ya Marduk muri Australia, nawe yemera ko Yesu Kristo yatabarutse ari ingaragu, ibakabihurizaho na Kiliziya Gatolika ndetse n'idini ry'abaprotestanti. Gusa nanone nubwo yemeranya n'aya madini yombi twabwiye haruguru, ikinyamakuru kimubaje kuba imico y'Abayahudi yarasabaga ko umwana umaze kugira hejuru y'imyaka 15 yagomba gushaka umugore, kandi Yesu Kristo nawe akaba yari Umuyahudi, uyu mugabo yabuze icyo abivugaho. Ndetse iki kinyamakuru cyahise kinamubaza impamvu zari gutuma Yesu Kristo ava muri sosiyete yari arimo, maze akitandukanya n'amahame yayigengaga akiyemeza kuba ingaragu. Gusa uyu muhanga nabyo yabiburiye igisubizo. Gusa umushakashatsi Dr. Robert nawe avuga ko kuba havugwa ko Yesu Kristo yaba yarashakanye na Mariya Magdalena ngo ahanini byatejwe mu rindi gitabo cyiswe Da Vinci Code. Iki gitabo Da Vinci Code ndetse n'indirimbo twababwiye haruguru yitwa Jesus Christ Superstar, ahanini ibi byose rero bihumurinda ibitekerezo by'abavuga ko Yesu Kristo yaba yarashakanye na Mariya Magdalena. Igitabo gishya cyashyizwe ahagaragara mu mujyi wa London mu Bwongereza kigaragaza ko Yesu Kristo yari yarashatse Mariya Magdalena ndetse bakabyarana abana babiri. Iki gitabo cyateje impaka n'urujijo ku bakristo. Simasha Jakubovic na Profeseri Barry Wilson banditse icyo gitabo cyitwa The Lost Gospel, bavuga ko Yesu atigeze abambwa kandi akaba yari afite umugore bagendeye ku busemuzi bakora inyandiko ya kera. Inyandiko yari ibitse mu isomero ry'Ubwongereza. All we know is that there were children. Ibyo twavumbuye bigaragaza ko Yesu Kristo yari afite umugore ndetse n'abana babiri bitwa Menashe na Efraimu. Ariko aya mazina mu by'ukuri ntabwo ari amazina ya nyayo, ni amazina bahawe mu rwego rwo kubarinda kuko bashoboraga kwicwa.
Aba bagabo kandi bemeza ko icyo gitabo gishuru kuri ku muryango wa Yesu Kristo ndetse n'umugore we Maria Magdalena, kikavuga ko bari bagiye guhotorwa n'ubutegetsi bw'abaromani kubera imbaraga bari bafite. Gusa nanone aba banditsi bavuga ko banditse The Lost Gospel bibatunguye cyane. Bavuga ko bari bicariye mu isomero ry'Ubwongereza, nuko ngo babona igitabo mu mukungu kivuga ku buzima bw'imyaka myinshi ya Yesu Kristo bwari bwarabuze. Abagabo kandi bavuga ko ibyo banditse ari amateka ya Yesu Kristo bavumbuye. Amateka avuga ko yashatsaga kuri imibonano mpuzabitsina ndetse akanabyara abana kimwe n'abandi bagabo bose. Ubundi muri Bibiliya bavuga ko uyu Maria Magdalena bavuga ko yashakanye na Yesu Kristo ari umugore wari umusambanyi ariko Yesu Kristo akamukiza bagiye kumutera amabuye. Bibiliya ivuga kandi ko Maria yaje kugaragaza ko yubaha kandi agakunda Yesu Kristo igihe yamusukaga umuvu ku birenge akabihanaguza umusatsi we. Handitse kandi ko Maria Magdalena ari munsi y'umusaraba Yesu Kristo abambwa, kandi akaba ari nawe wa mbere watangarije intumwa ze ko yazutse. Imyaka myinshi ishize abashakashatsi ndetse n'inzobere zitandukanye zagiye zigaragaza gushyamirana mu magambo ku byerekeye no kuba Yesu Kristo yarashatse Maria Magdalena akaba umugore w'isezerano, bamwe bakabyemeza abandi bakabihakana. Levi admonishes Peter, umusesenguzi akaba yarigishaga ubusizi muri kaminuza ya Oxford, we si ko abibona. All we know is that there were children. Ibyo twavumbuye bigaragaza ko Yesu Kristo yari afite umugore ndetse n'abana babiri bitwa Menashe na Efraimu, ariko aya mazina mu by'ukuri ntabwo ari amazina ya nyayo, ni amazina bahawe mu rwego rwo kubarinda kuko bashoboraga kwicwa. Ibyanditswe biva mu rurimi rwa Amerika byari byaraburiwe irengero mu myaka 1000 ishize bigaragaza ko Yesu Kristo yari afite umugore ndetse n'abana babiri nk'uko bigaragara muri izi nyandiko. Hari aho ndetse hanavugwa amazina y'abana Yesu Kristo yaba yarabyaranye ndetse n'ababakomotseho aribo twababwiye haruguru. Ku cyiswe Da Vinci Code hagaragara ishusho iriho Yesu Kristo mu cyiswe isangira itagatifu. Ibumoso bwa Yesu Kristo hagaragara umwigishwa, abantu benshi bari bazi ko ari Yohana, ariko iyo witegereje neza ubona ari ishusho y'umugore. Uwo munsi w'isangira ritagatifu hari ku wa kane mutagatifu wari wicaye ku meza ari 13. Abasesenguzi b'iki gihangano bavuga ko muri abo bagabo bose bari bakikije ameza harimo Maria Magdalena ariwe by'umwihariko wari wicaye ibumoso bwa Yesu Kristo. Inyandiko nyinshi zigaragaza ko Maria Magdalena ariwe mugore wa Yesu Kristo bitewe n'uko ngo ari umwe mu bagore bagiye kureba Yesu Kristo ubwo yazukaga. Ku bw'ibyo abashakashatsi benshi bakibaza impamvu uyu mugore agaruka cyane mu byanditswe ari hafi ya Yesu Kristo. Inyandiko zavumbuye na Glamadi zivuga ko icyiswe isangira ritagatifu ahagaragara Maria Magdalena ivuga ko yari anatwite. Iri ngo ni imwe mu mabanga yahishwe kuva kera. Aya mabanga yo ko Yesu Kristo yashatse umugore ngo yabikirwe abantu batandukanye barimo nka Isaac Newton, George Washington, Leonardo da Vinci, gusa ngo we byaramunaniye kubyihanganira maze niko kubishushanya mu gishushanyo yakoze kigaragaza Yesu asangira n'intumwa ze bwa nyuma. Nuko ahisha Maria Magdalena mu ishusho ry'intumwa Yohana, ariko iyo witegereje neza ubona izo ntumwa zose zarasaga naho zaguye mu kantu kandi ku meza bari 13. Ndetse kandi ngo igihe Yesu Kristo yabambwe ku musaraba, Maria Magdalena yari kumwe na nyina wa Yesu. Abakurikiranira hafi iby'aya mateka bavuga ko Maria yaje guhungishirizwa mu gihugu cy'Ubwongereza amaze kwibaruka umwana w'umuhungu. Ngaho kandi nawe yatangije urusengero rukomeye muri ako gace, gusanga abaroma uwo muryango bari ukurikiranye kugira ngo bawurimbure. Gusanga abandi bantu bakomeye biyemeza kurinda no kurengera, ndetse bivugwa ko na n'ubu hari abawukomokaho. Iki ni ikiganiro y'Iyobokamana. Njye na Justin Nkunzimana. Uramutse ufite igitekerezo ushaka kutwungura, ushobora kunyandikira kuri imeri yanjye justinnkunzi@gmail.com cyangwa ugashakisha amazina yanjye kuri Facebook. Uramutse uracitswe n'ibindi biganiro ushobora gusura YouTube channel yacu ariyo Cyrus Radio TV.
ndabakunda cyane. Peace. Yobokamana kuri Radio Salus. Haleluya! Amen! Haleluya! Amen! Imana ishimwe cyane. Nyagasani Yesu nabane namwe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekasekanya kugira Imana, sekasekanya kugira Imana. Yee! Nashira kugira umusambira, umusambi waguye ku rugo nsiga bahamba ndahambira. Sobanukirwa ukwemera kwawe kuri Radio Salus.